Niyo wahatunguka twakugereka n'ibiti. Ariko mwene Sidori ngezweho. Vuga ngo ntago ari ukugerwaho gusa, ahubwo muri abatindi. Mu bantu twiteje imbere turi aba mbere. Icya mbere dufite inka, ihene, ingurube, sumbirigi. Ego sumbirigi we, si ya yindi baboroje ejo bundi muri gira itungo? Jesus. Aski si umwaku naramukanye, ni gatumwa. Gatuma ishyiga kuvoma, urandebye umbonamo gatumwa. Ariko rubanda rurabyara, ubu na mama avuga ko yakubyaye. Ubu urandebye ubona yarambwaguye. Ubwagura ayo magambo yagira umwana w'umuntu? Ubwo ni uw'inyamaswa. Ariko si umwaku nahuye nawo, ni kabutindi. Gatinde hare wa mutindiwe, ubu urandebye umbonamo umukene. Utari umukene mu rubyiruko si urimo? Njyewe umwana wa vision umbona mu rubyiruko, njye ndi umwana wa vision. Ko vision ivuga ku iterambere nkaba nkubona ku iteranyuma, ushingira kuvuga ko uri umwana wa vision? Jesus. Abatindi musa nk'impu zanyu, ubona njye ntari umwana wa vision? Utarebye usanga nsa nk'impu zanjye. Ese nka ruriya rugenda rukura inkweto nk'aho bwakereye. Ariko makwi, ubona urubyiruko rw'iki gihe rudakennye? Jesus. Mu bakennye njye sindimo. Ushingira hehe uvuga ko udakennye kandi wirirwa uhora mu kajipo kawe? Akajipo se hari ako naje kwaka mama wawe? Niyo wahatunguka twakugereka n'ibiti. Ariko mwene Sidori ngezweho. Vuga ngo ntago ari ukugerwaho gusa, ahubwo muri abatindi. Mu bantu twiteje imbere turi aba mbere. Icya mbere dufite inka, ihene, ingurube, sumbirigi. Ego sumbirigi we, si ya yindi baboroje ejo bundi muri gira itungo? Aski si umwaku naramukanye, ni gatumwa. Gatuma ishyiga kuvoma, urandebye umbonamo gatumwa. Ko rubanda rurabyara, ubu na mama avuga ko yakubyaye. Ubu urandebye ubona yarambwaguye. Ubwagura ayo magambo yagira umwana w'umuntu? Jesus. Ubwo ni uw'inyamaswa. Ariko si umwaku nahuye nawo, ni kabutindi. Gatinde hare wa mutindiwe, ubu urandebye umbonamo umukene. Utari umukene mu rubyiruko si urimo? Njyewe umwana wa vision umbona mu rubyiruko, njye ndi umwana wa vision. Ko vision ivuga ku iterambere nkaba nkubona ku iteranyuma, ushingira kuvuga ko uri umwana wa vision? Abatindi musa nk'impu zanyu, ubona njye ntari umwana wa vision? Urarebye usanga nsa nk'impu zanjye. Ese nka ruriya rugenda rukura inkweto nk'aho bwakereye? Jesus. Ariko nizere ko atari njye muri kubwira. Oya, ubwo n'undi. Ariko wa kano, ubundi ko wabyukanye amagambo menshi byagenze bite? Iyi ncarutsi y'umukobwa yabyutse imbwira ngo turi abakene. Ese uzagira umunwa kugeza ryari? None se ubona yakubeshye? Mbere uyu nawe ubwo naje kumfatanya nawe. Kwifatira tukwifatira ibiki? Wakemeye ko iwanyu muri abakene? Ariko umenya namwe munziye nka bwayo. Jesus. Tukuzira nka bwacya, mwakemeye ko iwanyu muri abakene? Aha ndumva namwe mundambi. Garuka tuguhe nyoko. Mbwira ibyo mumbwira, murama mama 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 mumuma mu biki? N'ikindi gihe mujye mumenya ko iwanyu kwa Rujindiri muri abakene. Hoya, kabwiza ukuri kari katwigizeho akada. Ariko mwa bakobwa mwe, mwambabariye nkigendera. Ah, ngaho tanyuka nyuzwa. Si twe tubonye tukira kari akazingo, reka twigendere. Tugende kari katuzonze kari akarayi. Karanda mukenke, iwacu turi abakene. Jesus. Nakariya ntazi iyo gaturutse, muba muramfatanyije. Ariko mwana yanjye, ubu koko nazi iki kuri iyi si? Uwo muntu ndi kumva ugenda wicwiragura ntabwo ari nzara. Mana y'amajyepfo, mana y'iburengerazuba, ubu koko abakene tugiye kuzajya tubaho nabi ngo nuko nta jambo dufite? Wowe kuri kugenda mu muhanda wiciragura ubaye iki? Naticiraga hose nagomeye n'aka gakobwa ko kwa Isidori kakankera. Ariko hari Iyo bavuze ibigoramye imihoro ishora ikirego, ubwo se bakuvuza ibi? Sha wabyihoreye, kavuze ko iwacu turi abatindi. Babeshye he? Ubundi wanyu ntabwo muri abakene. Gakena umutima, uranyumvira uyu nawera. Uru nguru ni urutonde rugaragaza abantu bishoboye. Ubwo ibintu ngiye kuvuga kuri uru rutonde, nusanga iwanyu bidahari umenye ko mukene. Jesus. Ntabwo dukennye, mbaza ndagusubiza. Reproduction section 1, ikibazo cya mbere kiragira giti: warize? Oya. Woroye ingurube? Oya. None se ubwo rero uvuga ko udakennye, ubwo ikintu cyaguteza imbere nk'urubyiruko ni igiki? Ni wize, nta n'akabwana k'ingurube ugira? Jesus. Wize umushinga? Oya. Gusa ufite iki? Urakennye, byemere, ibintu bakubwiye ni ukuri. Reka reka, ntabwo iwacu turi abakene. Njye umwana wa Jindiri, iwacu ntabwo turi abakene, mbihagazeho n'amaguru yanjye abiri. Harya papa bamwita gutya? Njyewe banyita umwana wa Rujindiri. Ntabwo papa wawe ari we ejo bundi inuze. Umuganda wateranirije kumwubakira tuwarete. Never, uwo ntabwo ari twebwe. Twebwe iwacu barabizi, turishoboye cyane. Ukaba wambaye imyenda isa itya se? Isita. Rero ubwo wirebye ugasanga usa nabi, no kugura isabune yo gukaraba bigoye, tuzongere guhura ibyo byenda warabimeshe. Ubu iyi myenda yanjye isa nabi, cyangwa nawe amaso yawe arimo ibikezi kezi? Rekera gukubita izo ngutiya sha, usa nabi. Reba imyenda yanjye isa nabi hehe? Reka, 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 reka. Ahubwo si uheruka gukaraba, ko ndeba imbyiro zagutonze? Imbyiro? Ahubwo mu mufuka mfite modesa, ugenda ugura agasabune ukarabe, kuko ejo bundi urumva ndi gupanga uburyo ki nabavuganira abantu nkamwe bakabafasha. Genda ugura agasabune ka 50, barakaguha muri butike. Sabune se ya 50 ibahe wenda? Yamereze nkwereze menshi. Ugize neza. Oya, yamereze nkwereze menshi. Yego, wari Harya ugize niyo nga neza. Isabune igura angahe? Njyewe iyo nzigura 3. Okay. Ariko se n'abakene bazi isabune za 3? Njye nabikubwiye, iwacu turi abakire. Ubwo se uratekereza ko iyo sabune ya 3 nayimenye natarayo? Ugize ngo iki? Muri abakire? Wambwiye ko nta ngurube mworoye. Ubwo se muri abakire mushingiye kuki? Ambwa. Ku isabune nkubwiye. Ngo iki, Marigari? Ariko waba ikigoryi, uramabye. Abandi bavuga ko muri iki gihugu umwana uzabaho neza, umwana wize, yego, ufite akazi keza. None wowe niwize, nta mushinga, nta n'ikibwana cy'ingurube, urumva uzabaho? Abazaba abakire ni abafite ibibwana by'ingurube, nibyo ushatse kuvuga? Nicyo nshatse kukubwira. Aha kuganira n'abanyabwenge byarananiye, reka nigendere dawe. Abana b'abakene mwararushye koko. Ariko ubu ngubu ubundi ibibazo leta ibibizi, kugenda bakirebera abafite ubushobozi akaba aribo baha ubushobozi. Ibi bibazo leta ibibizi, turakennye. Buriya nubwo nanjye namwemera gahunda kene. Nta kagurube, ntiwize, nta n'agashinga wize, turakennye. Ni uko igihugu nacyo kiba kidashaka kubyumva, ariko turakennye. Ibigori ko ari byiza, wacamo kimwe. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewo songa libala ugo yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali nanga eh. Ubu kimwe kiramaza. I don't want peace. I want problems always. Kanze nkufatire igisambo, kanze nkufatire igisambo, aya ndayaryaho kabisa. We muraca amabere ya nyoko, ari yaguhaye? Jesus, ibyo bigori wabihawe nani? Uri kubundarara ibiki? Ntabwo nakubonye. Wambwa. Uri kubundarara ibiki? Niko wayo hano wangegeraho. Mwebwe ni mwebwe musigaye mwiba abaturage. Wabihawe nande wagegeranye? Jesus, uyu murimo uzinyiraho. Ese uzagira umunwa kugeza Mubera ni ukuri ndakenye. Gukena biguha uburenganzira bwo guca ibigori utahinze? Ntabwo nabihinze, ariko mbabarira. Ariko hari Kankubwire, muri iki gihugu ibintu by'inda nini, ubusambo, kwiha ibitari ibyawe ntabwo byemewe. Ibi bigori ngiye kugukubita, mana yanjye. Bavuze ngo iki? Ndagukubise inkoni zirakwishe. Fata hasi. Igisambo baragikubita, wari ubizi mu gihugu ko igisambo bagikubita? Ngiye kugutoza kujya ukora. Ibi bigori warabihinze? Fata hasi, gira vuba vuba, fata hasi.